warenganyemo ariko ndi kumva mpawe kukubwira ngo Imana uko byagenda kose ntago izigera igucyura itakuvaniyemo ibirarane ngikomora inguma zose zishiremo kuko ntago wazaruhukira mu mahoro wazapfana agahinda kandi abantu bubashye Imana uko byasa kose ntago tujya dupfana agahinda turasinzira tugasinzira mu mahoro turuhukira mu mahoro abantu ewe data we abantu bubashye Imana ntago bapfa we barasinzira bakaruhukira mu mahoro kuko amahoro yasa abantu be ntagagira akagero ntarondoreka oya se kandi Yesu niwe mwami w'amahoro tuba tumufite iyo dupfuye twitwa ngo bimwe muvanga umuntu yapfuye tuba dusinziranye na Yesu turi mu gituza cye tumeze gutya kubera ko ku munsi w'umuzuko ni uzatuzura komera ikomereka buretse igihe wakomerekeye kirahagije buretse hari igihe abantu bicara ku bandi abantu bakavuga kuva mu gitondo akaba ari we ndirimbo igezweho abantu baravuga se ko bavugwa uravuga ukagerwa ku rwego nawe ubwawe izina ryawe bakubaza ngo witwa nde ukabanza ukavuga nitwa nde kubera gucanganyukirwa na stress ariko yewe urengana we haleluya yewe urengana we komera yewe bacurira ingoni komera yewe basuzuguye yewe batesheje agaciro yewe bandagaje komera ntago Imana ijya yirengagiza akarenga Uwiteka we sinzi uburyo warenganyemo sinzi n'impamvu yatumye urengana ariko ndikumva hari Imana ije guhorera abantu barenganye 2025 ndikumva hari Imana ikangutse ku bantu ndikumva hari Imana igarutse no ku bantu hari Imana ije guhorera abantu barenganye umugabo neza umugabo agakorerwa inama abagore bakamukubita ibyatsi akagenda kamera rya akajunja makamera rya ntago Imana ijya yirengagiza akarengane izaguhorera izakugarukaho nimvuga ibi wakire ko Imana ihora wakire ko Imana ushobora kuba wararwaye urushwima ushobora kuba barakuroza amaguru akabyimba ushobora kuba warahumye dufite ukuntu abantu bitereka rwose umuntu akagushetera amafaranga akajya aho baroga ngo baba bazi nyine bafite udufatika uduti ngo dukora neza ibintu bikakuniga ibintu bikagufata ibintu bikakujwigiriza mbonye abantu baragiriwe nabi n'abandi bakuziza ikise ngo nawe wubatse inzu nziza muri quartier none sube mu kigonyi ko nyakatsi zacitse bakuziza ikise ngo nuko nawe byari byana bibyibushye ngo ngabana bengo biga mu bigo byiza ngo afite umugore ufite ikibuno none bigende bite mukuri kw'Imana niba uziko intambara urimo irimo akarengane warenganye niba uziko urugamba uri kurwana rurimo ikintu cyitwa akarengane uri kurwana intambara utazanu yaturutse utagizemo uruhare hama hamwe data wa twese ajya rwana hama hamwe Imana irahora hama hamwe Yesu ntajya yirengagiza umuntu warenganye erega nawe yararenganye iyo usomye ibyanditswe birakubwira ngo kuko we ubwe yababajwe data wa twese we abasha no gutabara kuko ubwe yahuye n'inzara abasha no kugaburira abashonje kuko ubwe yambaye ubusa abasha no kwambika abambaye ubusa kuko ubwe yateshejwe agaciro abasha no kugaha abakayigamana kuko yababajwe Yesu we reka tubasuhuze mu izina rya Yesu reka tubifurize amahoro y'Imana reka tubifurize kugubwa neza reka tubifurize umugisha w'Imana umugisha Uwiteka atanga ntago yongeraho umubabaro umugisha Uwiteka atanga ntago yongeraho amarira reka tubifurize kugubwa neza mu izina rya Yesu abari hafi ndetse n'abari kure reka tubabwire ngo shalom reka tubabwire ngo shalom reka tubabwire ngo shalom kuko niyo ndamukanyo y'abana b'Imana Imana yamwijije ibaho umugisha niyo ndamukanyo ikwiriye niyo ndamukanyo ya nyayo niyo ndamukanyo wabwira umugabo niyo ndamukanyo wabwira umugore niyo ndamukanyo wabwira umukobwa cyangwa umusore niyo ndamukanyo wabwira umwana niyo ndamukanyo wabwira umupasiteri niyo ndamukanyo wabwira umuvugabutumwa shalom niyo ndamukanyo wabwira umuhanuzi akumva aguwe neza nanjye ndavuze ngo shalom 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 Imana ibaho umugisha ndabakunda Imana ibaho umugisha mumba hafi Imana yamwije ibaho umugisha urukundo rwanyu rungeraho shalom mwe muri mu mahanga aho twitangwa ni kure kandi ari hafi dizi ni hafi y'Imana cyane shalom kuri mwe muri muri Afrika rwose abantu tubana muri Afrika yacu bura n'ingobyi ya Edeni Afrika ni ahantu haba akayaga gatandukanye Afrika niho hantu haba amafu Afrika niho hantu hazima ab'imigezi ab'ibintu byose turabashubuje abanyafrika bagenzi banjye none mwijije baho umugisha abanyarwanda namwe banyarwandakazi imfura ziwacu mu misozi igihumbi shalom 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 mugubwe neza cyane abantu bikorera ku giti cyabo abantu mukorera abandi abanyemari abanyenganda abantu bakora mu nzego z'umutekano Mana yanjye maximum respect yuko tubasengera turanabakunda kuko hari ukuntu turyama mwebwe mutaryamye hari ukuntu duteta mwebwe mutatese nta miteto mufite hari ukuntu turya wenda mwebwe
mwiriwe no mu kazi mukaza kusimbizi ariko mba numva mutanga sacrifice mutanga ibitambo bikomeye bantu mukora mu rwego rw'umutekano cyangwa se mu nzego z'umutekano. Imana ibaha umugisha, turabakunda. Udakunze umusirikare ntukunda umupolisi buryo ufite ikibazo, udakunze daso, udakunze inkeragutabara, udakunze aba bantu rwose bakora mu nzego z'umutekano mu rwego rwari rwo rwose, mu buryo bwari bwo bwose waba ufite ikibazo. Rero tubashimire kandi tubabwire ko tubakunda kuko turabasengera. Umutekano wose dufite, kwidegembya kose dufite, kwisanzura kose dufite, ibihe byiza dufite turabibakesha, turaryama tugasinzira. Yego n'Imana iri hejuru ariko irabakoresha. Mba mbona mufasha Imana akazi gakomeye cyangwa se mukorera Imana akazi gakomeye. Hari ukuntu rero buriya n'Imana yazamuye abantu mu ntera ntibabimenya. Buriya Imana yitwa Nyiringabo. Buriya Imana niyo afande mukuru. Imana yitwa Nyiringabo. Ibaze ko itigeze ivuga ngo nyirabasivili, ikavuga ngo Nyiringabo. Ibaze ko Imana itigeze ivuga ngo nyirabacuruzi, ntivuge ngo wenda abize abanyamashuri, ikavuga ngo ni Nyiringabo. Rero bivuze ngo mu ngabo habamo imbaraga zikomeye, mu ngabo habamo ibicucu, habamo shelters, mu ngabo habamo ibintu byinshi. Mu ngabo Imana ibaha umugisha, bantu mukora mu nzego z'umutekano muraba agaciro kuri twebwe. Yesu abahe umugisha. Hanyuma suhuze n'abantu abashomeri ushaka kungurikiye nta kazi ufite, ushaka kungurikiye uvuga uti narasenze ntegereza Imana none narayibuze, ushaka kungurikiye uvuga uti none se mukozi w'Imana kusuhuje abafite akazi ngewe bite. Reka nkubwire ngo hirya y'ubushomeri haza akazi. Nta na hamwe nigize mbona inzira itagira iherezo. Sinigeze mbona ahantu umuntu agenda urugendo rutarangira. Rwose byanga byakunda. Niba ari ubushomeri igihe cyabyo kizagira birangire. Niba kandi ari igihe cy'umubabaro, nanone umubabaro uzagira aho urangire. Muri ndi yavuze ijambo ryiza ngo umubabaro n'uw'igihe gitoya, nijoro naryo ni igihe gito. Aravuga ngo ndirira kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko ntarabona Yesu. Hashimwe Yesu kajya yitamura. Se ko numva atari byo byari binzanye we. Narinje kubabwira ngo mu ijuru hari Imana itazaceceka ku muntu wese urengana. Icyo kintu kinzanye nje guhumuriza. Muri iyi minsi ndi mu mavuta yo guhumuriza abantu. Yego, niba ntaje mfite biriya ngo nkubwirize, nemere no kwicara nkaguhumuriza, nkakubwira ngo komera. Yewe urengana we komera. Yewe uzi kuri kurengana we komera. Sinzi ibintu uri kurenganiramo, sinzi ibintu bakurenganije, sinzi uburyo urenganyemo, ariko komera. Mu ijuru hari Imana irenganura. Nigize mbona Imana itagisinzira ku muntu urengana. Imana ntijya yirengagiza umuntu urengana. Birashoboka ko ari urugo rwawe rurimo rurahungabanya n'umuyaga kubera kurengana. Birashoboka ko hari ibyawe uri kwamburwa kubera akarengane. Birashoboka ko hari umwanya watswe mu kazi kubera akarengane. Birashoboka ko hari ibintu byawe byanga bizakunda. Birashoboka ko hari umwanya baguhuguje bibaho. Ariko reka nkubwire ngo mu ijuru hari Imana itajya yihanganira ikintu cyitwa akarengane. Usomye kuva mu itangiriro ukagera mu byahishuwe, iyi Mana twicaye imbere nta na rimwe ijya yihanganira akarengane. Mana we ntabwo ishobora kwirenganira ndongo kwihanganira akarengane. Rero nje kukubwira ngo komera. Yewe urengana we, yewe ufite ibihe bibi, yewe uri guca mu bihe bigoye, yewe ndi kumva nje kukubwira ngo komera. Impore abantu bakurenganya ariko Imana ntirenganya. Abantu bakugiza ariko Imana ntabwo yakwigizayo. Abantu bagusuzugura ariko Imana ntabwo yagusuzugura. Abantu bakwirengagiza ariko Imana ntabwo yakwirengagiza. Abantu baguca amazi ariko Imana ntabwo yaguca amazi. Abantu bakwima tension ariko Imana ntabwo yakwima tension. Abantu batuma usonza mama, bagatuma usonza umugabo bakamwirukana ku kazi kandi ariko kari kabatunze. Ni ukuri kwiyamamagaye nicaye imbere. Ntabwo Imana ijya yihanganira akarengane. Ndabikubwira nk'umuntu we si budusenge we kadusenge katubanza dusenge kuko hari igihe numva mfite ikirere cyiza, hari igihe nza mfite ikirere cyiza nkahita mfatiraho, ariko twasenga twagira umenye ngo nta mpamvu n'imwe ndikumva nje kukubwira ngo data ntago yihanganiye akarengane. Imana yo ngujije aho umugisha, Mana yo kwizerwa no kwiri, turagushimiye Mana yo kwizerwa no kwiringirwa. Uri Imana yacu bwite, ijisho ryawe rirarebana namwe twaryihengeka. Ujye ubasha gushyira mu mahoro ubacurira inkoni, ujye ubasha kuzahura wari inzahare, ujye ubasha gushyira mu mahoro nukuri ubacurira inkoni. Narabibonye, turagushimye rero, turakubashye kubw'aka kanya. Reka ubane natwe kandi ubane n'umuntu wese ugiye kudukurikira mu izina rya Yesu, amen. Yesu abaho umugisha. Narindi kukubwira ngo mu ijuru hari Imana itajya yihanganira akarengane. Nigize mbona umuntu afite ubukwe, abantu baza kuza kujya mu matwi y'umukwe. Donc bajya mu matwi y'umusore wari ugiye kumutereta cyangwa se barimo mutereta kugira ngo babane. Bamaze kwiyangaje ibintu byose, bamaze kubyemeranya, ni ukuri kwiyamamagaye. Buruzi ko abantu bajya bica ibintu by'abandi neza. Abagore bajya mu matwi y'umusore baramubwira ati mva, uriya mukobwa ntuzamushobora, uriya mukobwa ibi n'ibi. Umusore nawe buriya dufite abantu bumva ibintu bya hafi, ahita afata imyanzuro atabajije,
atabanje no gusenga byibuze ngo abazimana, wemere burya gutega abantu amatwi ariko byibuze ukabigenzuza isengesho. Kandi wemereye kumva ariko ntiwemere kumvira ibintu byose. Wemereye kubyumva ariko ntubyumvire byose. Ikindi wemereye kubyumva, hirya yo kubyumva wajya kubyumvira ugashungura ugakuramo ibizima. Sha uwakubwira ko umukobwa bukwe bwe bwapfuye. Nigize mbona abagore nanone bajya mu matwi y'abandi bagore bagenzi babo bati buriya ubona umugabo wawe ajya mu bagore. Ubu dufite abantu rwose bicaye mu ngo, ubu dufite abantu bari guhura n'ibintu batazi ahantu byaturutse, dufite abantu bari guhura n'ibihe batazi ahantu byavuye. Njyewe nigize mbone akarengane nkabonesha amaso, niyo mpamvu mba nicaye kubwira ibintu mbizi neza. Nigize mbona ahantu umuntu yifata akagenda akabwira umugabo akamubwira ati uriya mwana umugore wawe yabyaye burya si uwawe. Ibaze nawe. Abagore we Imana igiturengera igitsina gore, kuko niba hari ahantu tujya tugira intege nke, neza umugabo baramubwira uko yari umuntu nyine ukora mu nzego, haramubwira ati burya igihe wari waragiye hanze hari abandi bantu bajyaga baza n'ikimenyimenyi, ba Rudomoro ba Kanaka n'urugero, ba X na ba Y bajyaga baza hano bakarusigaraho igihe udahari. Ati rero biriya bintu umugore yakubwiye ngo biki n'ibiki ngo asize umuteye inda, ati twe turabizi kuri mugore wawe uranda uriya mwana nagaruwa, ni ukuri kose urugo rumera rujya mu birere, intambara ziravuka, imirwano ibaho, ibintu birakomera. Rero ibyo tubabwira nuko tuba tubibonesheje amaso. Ariko ikintu ndi kukubwira ibihe byose waba uri gucamo, ndi kubwira umuntu uri guhura n'akarengane. Ubu dufite abakozi bo mu ngo ba nyirabuja baza mu gitondo yakureba gusa batimviraho kubera kuntu yaramutse. Ntakubwiye icyo uzize, ntakubwiye niba hari icyo utakoze, gusa kubera ko ariko yaramutse gusa afite uburenganzira bwo kukwirukana. Yego nibyo aranabufite, ariko ni byiza kubaha abantu bose. Rero ahantu hose wumva warenganyijwe, dufite abantu bagiye bahuguzwa ibyabo. Umuntu agahuguzwa ubutaka bwe abizi neza ibyo bintu bizwi ko aho hantu hahoze ari kwa Kanaka, ariko ugasanga umuntu arahugujwe, noneho hahadutse n'ibintu by'abakomisiyoneri. Ushobora kugura ubutaka n'umuntu utari nyiri ubutaka. Mbese akarengane, kurenganywa, ndavuga akarengane mu buryo bwose uze kuza kunyumva neza. Niba uzi ko hari akarengane kagukorewe, niba uzi ko hari ikintu kigendanye n'akarengane waciyemo, nubwo haba haciye imyaka 20 cyangwa 30, nubwo haba haciye imyaka 3 cyangwa amezi 2, ni ukuri nkurahiye Imana nkorera, ntabwo Imana igishyigikira ikintu cyitwa akarengane, iratinda ariko igaseruka. Niba uzi ko hari ahantu hamanya n'umutima ukavuga uti nukuri natakaje kiriya kintu kubera ko numva ntago nagombaga kugitakaza, nasenye urugo rwanjye kuko ndumva ntaragombaga kurusenya, navuye muri biriya bintu kubera ko niba uzi ko hari ahantu waba warigeze urenganywa, nje kuguhumuriza ngo humure mu ijuru hari Imana ishobora byose. Ntabwo Imana ijya yirengagiza umuntu warenganye, ibi ndabikubwira mbizi neza. Niba uzi neza, ubu dufite abantu bakorera abandi bakabambura, ndanabasuhuje rwose. Niba uzi kuri kundeba, uzi ko hari umuntu wagukoreye ukamwambura, nubwo yaba amezi 2, nubwo yaba ari igice cy'ukwezi, nubwo yaba ari kenzeni yarakoze ukamwambura, ushatse mu maguru mashya, kuko Imana irahora, uzahamagara aba bantu bishyure cyangwa se usenga Imana. Sinzi inzira bizacamo, ariko ndakubwira Imana ijya yita ku bantu barenganye. Umuntu agukoreye ukwezi kose ni ibyuya n'amaraso, umuntu ntaryama ntasinzira, umuntu mu gihe uryamye waba ari gutekereza aragukorera wowe ukaruhuka. Ndakubaza, ni gute udahemba umuntu wagukoreye? Aba mabuja mufite abantu mu ngo, njyewe wagira ngo sinzi, iyo bigeze ku bakozi bo mu rugo numva ngize impuhwe, kubera ko njyewe nabaye mu ngo zitari mu rugo, zitari iz'iwacu. Nababwiye ukuntu nabayeho mu buzima ndaraguza, aho mbaye vakansi imwe ntabariho ndarindi. Hari aho nageraga rero bakirukana abakozi, hari naho nageraga rero nkabona ukuntu bafata umuntu. Ubu nzi ukuntu umuntu afata undi neza cyangwa nabi, ndabizi. Rero ukuyeho ko afite icyo gisuzuguro cy'uko ari umukozi wo mu rugo, ariko ni umuntu. Umwuka uhumeka niwo nawe ahumeka. Kandi ikintu gitangaje, ushobora kurwaza umwana umukozi wari muzima. Umva nawe ra, ese Imana kuki bitamurebye ngo ivuga iti kubera ko uyu nguyu ari umukozi naba ari urwara, umwana wa mabuja cyangwa se wa databuja aba ari we uba muzima? Ese Imana kuki itareba ikavuga iti wenda ubu dufite abakozi bazima ba bosi barwaye za diabete n'amatansiyo, sinzi kubitandukanya n'ibiki byose birabirwara, Imana ijya ibindinda. Umukozi wawe akaba ari urwembe, ariko we bosi uhora umwuka umeze utyo, uhora kuri danje, njya nkunda Imana rero, ntabwo Imana irobanura ku butoni.
ntabwo imana icamo abantu ibice, ntabwo imana ireba imiryango, imana ntireba amashuri, imana ntigira ireba kuri kavukire, imana ntireba imyaka umuntu afite, imana ntireba akazi umuntu ari gukora, imana nta bintu ishingiraho. Imana ifata umuntu wese nk'umuntu kubera ko byose birayubahisha. Kugira databuja cyangwa se sebuja w'umuntu niyo ishobora kwemera ko umuntu aba umugaragu w'umuntu. Ibi bintu iyo bivuga mafite impamvu. Iyemera ko wize niyo yemeye ko hari abandi bantu batiga. Mbibyumve neza. Ubu dufite abantu bagiye bareka badaca mu ishuri atari ko babuze atari uko iwabo bari bakennye, ahubwo kubera ko bari bafite imyumvire mibi. Ubu abamama bakuru benshi harimo abataragiye baca mu mashuri n'abapapa kubera ko wenda iwabo baravugaga bati no, nta mukobwa wiga. Ni urugero, umukobwa ararongorwa akabyara kubaka, kurihira umwana w'umukobwa amashuri ntuguta inyuma yahuye. Ubu ugakurana iyo myumvire iwanyu bakanga kukwishyurira ishuri atari uko babuze ubushobozi, ahubwo kubera ko nyine ariyo myumvire bakennye mu bitekerezo. Dushimire leta y'ubumwe yaje igaha amahirwe abantu bose, amahirwe akangana. Dufite abana bari bazi amasiyanse, umwana agakura yumva ashaka kwigira, umwana agakura yumva ashaka gukora, agakura yumva azaba umusirikare ari nk'umukobwa, cyangwa se agakura yumva azaba nk'umuntu ukomeye, bakamubwira ati sigaho, hari imirimo y'abakobwa hari n'imirimo y'abahungu, vani dobora aho ngaho genda. Umuntu akabura amahirwe, ako ni akarengane. Rero iyo ndi kuvuga akarengane cyangwa se kuba ndi kuvuga akarengane, ntabwo ndi kuvuga ngo umuntu wakubise undi amurenganye, na ya mahirwe yayandi wabuze ku ikubitiro. Imana ntishobora kuzagucyura ngo uve mu mwuka w'abazima Imana itakomoye icyo gikomere. Yego wambwira uti imyaka yaragiye sinasubira kwiga, ariko ifite ukuntu izazikwere mu bana bawe, ibigishe nawe wishime uvuga uti ayo ntiza abana banjye bazayiga cyangwa se barayize. Ikintu nzi kuri iyi Mana, iriya ranja ishaka inzira ikuramo esheke ku muntu watesetse. Ikintu nzi kuri iyi Mana, iriya ranja igashaka hica ariko umuntu wayubashye wayitegereje agahembuka. Ikintu nzi kuri iyi Mana, wambwira uti none se ko imyaka ibaye 40 nsuni ku rugi rwo kwa boss ari ngezamu, tuza gakeya wabona imbere yawe hari indi 30 cyangwa indi 40 cyangwa 50. Muri iyo myaka senkana iri imbere ntago zikina Imana iguhishiye. Dufite abantu bari barwese amadongo, reka njye mbivuga mu rurimi mwabivugagamo cyangwa se mu rurimi tubizimo. Umuntu bakamwita rwese amadongo bakamugeranya n'akazi akora. Umuntu akitwa zamu, akitwa kadongo, ari umuntu w'umusaza. Njye ibintu mbabwira nuko nabibonesheje amaso. Nigeze mbona ahantu umuntu w'umusaza akingura umuryango, akinguriye umubosi w'imyaka 25, kandi akaza acibwa afata ati amahoro boss, amahoro databuja. Kuko nyine ishyiraho abami, ishyiraho ababosi, nishyiraho n'abagaragu. Ariko uko biri kose rata wasenze ubu nkunda abantu basenga. Umuntu usenga Imana ntajya apfa nk'umushwi, umuntu usenga Imana ntapfa nk'imbeba, umuntu usenga Imana ntapfa nk'urutozi, umuntu usenga Imana ntapfa nk'akazizi. Umuntu usenga Imana aracyurwa, arahunikwa, ntabwo ajya agenda afite ibirarane Imana ibimaramo. Umuntu usenga Imana ntabwo bijya birangira gutyo gusa. Usenga Imana, Imana iraza ikakomora inguma igakuramo esheke ikazimaramo. Ufite ahantu wakomeretse harimo gap, harimo ikintu cy'icyenge, Imana iraza ikomekamo igahoma. Dushimire iyo amahoro ijya yomora ibikomere, ariko nanone inakuraho n'inkovu zayo. Awi witeka we, narinje kuguhumuriza niba uzi ko hari akantu k'akarengane wahuye nako. Dufite abantu bagiye bafatwa ku ngufu kubera igihe gusa, ukabaho mu buzima bitewe n'igihe urimo satani. Ubwo nyine Imana satani yaragusabye Imana akaba ariko mvuga. Abantu bafite ibikomere byinshi, abantu bagiye bahura n'akarengane kenshi. Hari naho abantu barengana ntibanavuge, kavuga ati ye baba we, navuga se maye kanaka kakomeye, najya kubwira nde ko narega ari wondegira. Ese najya kubwira nde ko kanaka ari we wampungabanyije, ari we wangiriye gutya wamuhoteye, ko uwo naba ndega ari wonde. Reka nkubwire, mu ijuru hari Imana itarya ruswa, mu ijuru hari Imana idateye nk'abantu, mu ijuru hari Imana ihora igahonda, mu ijuru hari Imana ihora igahondagura, mu ijuru hari Imana itagica urwakibera, ihana umuntu yihanukiriye kandi ikagirira impuhwe we yari kuzigirira. Rero sinzi akarengane wahuye nako mama. Ushobora kuba warasohotse mu rugo rwawe rwose ukazinga ivarizi ugarusohokamo, numva bazita ngo ni derira zikinjira. Birashoboka ko ushobora kuba warabuze amahirwe yo kwirerera abana, nibyo.
ukaba ukubiri nabo ukabuhora urira amarira yo kuvuga ngo mana nzongera mbona abana banjye. Hari umumama nibutse bandi, nibutse umumama disi bari baratandukanye n'abana be, yebabawe bajya mu kindi gihugu, asigara hano mu Rwanda, asigara yipfumbase ameze nk'incike, ameze nk'utarigize abyara. Uko mwibutse we, ndagusuhuje mubyeyi mwami Yesu. Ariko mu ijuru hari Imana ijya nikubwira ngo ijya yishakira igitambo, andika ngo yishakira igitambo. Birashoboka ko wari ufite utuntu ucuruza bugajya mu gitondo ugasanga inama zakozwe bagukuye ku iseta, ni ukuri kuyamamagaye rira, ariko ifite ahantu izabigoronzorera, yongera ikuzure, yongera ikugirira ubuntu, ikugirira impuhwe. Birashoboka ko ushobora kuba warize wageza hagati ukabura amafaranga yo kwishyura minerivare zikabura, bibaho. Kandi atari uko wabuze uburyo, ahubwo kubera ko wagize ikibazo cy'ubupfubyi, iwanyu bagapfa, ukagira ibyago ukaba imfubyi, imiryango ntigusapotinge, ntigutere inkunga ngo ukomeze amashuri. Buretse iri mwijuru n'abantu bakuretse, si Imana yakuretse, n'abantu bakubujije amahirwe, si Imana yakubujije amahirwe. Iyi Mana nje kukubwira ngo nukuri ntijya yirengagiza umuntu warenganye. Yesu. Ni ukuri kw'Imana ko nanjye sinzi ibintu mba nibutse, ntijya yirengagiza. Birashoboka ko waba waranakatiwe ukajya muri mabusi ukawurya munyururu ukagukanda ukawumva. Niba ari imyaka 5 ukayimaramo ugataha, wenda bavuze ngo wakoze iki, kuko ibifunga abantu byo ni byinshi. Ariko mba nkubwire, iyi Mana ntijya yirengagiza akamuntu warenganye. Ndabizi, umva nkubwire impamvu bizi ko bibaho. Umva aya makuru, Daniyeli bigize agambanirwa ngo babura ahantu bamutegera ku Mana, biba ngombwa ko yisanga mu rwobo rw'intare. Ntabwo Imana ijya yirengagiza umuntu warenganye. Ubusa niwe gusa, reba bari abahungu 3, Saduraka, Meshaki na Abedinego, bisanze mu itanura ry'umuriro, ariko ntabwo Imana ijya yirengagiza umuntu warenganye. Ntabwo ari we gusa, oya, Hana yabaye hatezwa na mukeba akajya ahora mukina ku mubyimba iminsi yose, ariko kubera akarengane ko guhora atotezwa, Imana ntijya. Ntabwo Imana ijya yirengagiza umuntu warenganye. Ntabwo ari we gusa, reba Abayuda kujya cya Morodekayi na Hamani. Hamani yarazi ko agiye kubarangira, agiye kubacucuma mpaka, yarazi ko agiye gufata Morodekayi akamwanika akamushyira ku rumambo yari yashinze aho ngaho mu gikari. Ariko itajya yirengagiza umuntu warenganye, itajya Stefan. Oya, sinzi ibintu warenganyemo, ariko ndikumva mpawe kukubwira ngo Imana uko byagenda kose ntabwo izigera igucyura itakuvaniyemo ibirarane ngo ikomore inguma zose zishiremo, kuko ntabwo wazaruhukira mu mahoro, wazapfana agahinda. Kandi abantu bubashye Imana uko byasa kose ntabwo tujya dupfana agahinda, turasinzira tugasinzira mu mahoro, turuhukira mu mahoro. Abantu bubashye Imana ntabwo bapfa we, barasinzira bakaruhukira mu mahoro. Kuko amahoro yasaha abantu be ntabwo agira akagero ntarondoreka. Oya se, kandi Yesu niwe mwami w'amahoro. Tuba tumufite iyo dupfuye, twitwa ngo bimwe muvanga umuntu yapfuye, tuba dusinziranye na Yesu turi mu gituza cye tumeze gutya, kubera ko ku munsi w'umuzuko niwe uzatuzura. Ntabwo Imana ijya yirengagiza umuntu warenganye. Birashoboka ko ari position wari urimo ukayivamo, birashoboka ko hari intebe wicaragaho, ariko nigeze mbona Imana baje. Nzaza mbabwire iyi Mana we, mfite ijambo ryo kuvuga, mfite icyo mvuga kuri Yesu, mfite icyo mushima. Yesu wanje n'umugabo, Imana ishimwe, kuko nanjye nuko ntabwo narepese. Ariko muri ibyo yavuze ngo ryamye mu mahoro, niyoroshye imbabazi, urukundo rwe nirwo rungosowe, ukuboko kw'ibumoso kuranseguye, ukw'iburyo kuramfashe, mbese n'iki nabasha kuba. Iyi Imana ijya ibireba ikabyitegereza, abantu nabo bazi ko babyitegereje. Imana ikabireba kubaruta. Mu ijuru hari Imana itajya yemera karengane uko byasa kose.
ntabwo ijya yemera inzira zose byacamo y'amahoro ntabwo ijya yirengagiza akarengane, ntabwo ijya yemera akarengane. Narindi kuvuga ngo Imana ntijya yirengagiza umuntu. Yesu we, twabonye Imana mu karengane gakomeye. Ni kuzimu hasamiye ubugingo bwacu, ariko Imana iraduhisha. Ya nibuka umunsi umwe hari ahantu nakora, ariko Mana nyagasani, amena. Umva niba hari umuntu, niba wicaye uzi ngo nararenganijwe, niba uzi ko hari ahantu wicaye ukamuvuga ngo narize amarira kubera akarengane, niba uzi ko hari ibintu runaka byakubayeho kumva umubabaro urakwishe, njye ndi kukubwira ngo Imana ntabwo ijya yirenga. Ayiwe, ubu dufite abantu bagiye barogwa, umuntu akarogwa, umuntu akaba afite amarozi mu mubiri we, atazi niyo yaturutse, atazi n'ibiki, cyangwa se azi niyo yaturutse binanashoka, ariko ibintu byose byakujeho utabigizemo uruhare. Ndakurahira Imana nkorera, Imana izitamurura. Ntabwo Imana ishobora kwemera kugendera mu kagare hejuru y'ibintu by'amaherere, ntabwo bibaho. Irarwana kandi ikanesha. Ntabwo Imana ishobora kwemera ko upfa urupfu rw'agashinyaguro ngo uzishimwe hejuru n'abarozi wishimwe hejuru n'abapfapfa. Imana byanze bikunze irahora. Imana ntabwo ijya yirengagiza umuntu urengana. Yesu we, umuntu umwe yigize arakara, yabaga ahantu, Mana we, kubera kutamwishimira baramurakarira ngo yarize, bafata impamyabumenyi ye baracagagura. Ariko reka nkubwire, wamukwereka wavuga uti koko Imana ntabwo yemera akarengane. Amashyari y'abantu barafata impamyabumenyi ye baracagagura, bavuga ati toka wize tuba hehe. Ariko itajya yirengagiza sha muntu warenganye. Yarabipimye isanga nyine yarenganye. Ibigoronzore kundi kuntu ubu ni umuntu ukomeye. Ese waza umbaza iki? Amana we, ndikumva nje guhumuriza umuntu uri guca mu karengane. Suwe, abandi murenganyijwe kubera kuvugwa amagambo. Hari igihe umuntu ukabaho urwana n'ibintu utazi niyo byaturutse. Abantu baravuze ngo uri umurozi kandi ubizi neza ko utazi n'igicucu n'umuravumba utawuzi. Abantu baravuze ngo ni wowe mbese akarengane mu buryo bwose. Ushobora kuba wararenganyijwe bakuvuga amagambo, ayo magambo akakubuza amahirwe. Birashoboka ko isura yawe yandujwe, birashoboka ko izina ryawe ryagiye icyasha, ariko ndi kukubwira ngo mu ijuru hari Imana itajya yirengagiza akarengane. Ndi kubikubwira nk'umuntu byabayeho, ndi kubikubwira nk'umuntu byabayeho, ntabwo ndi kubikubwira nk'umuntu wabyumvisha ahandi hantu byambayeho. Ndi hano ko gukomeza nshuti, komera, wikomereka buretse igihe wakomerekeye kirahagije. buretse hari igihe abantu bicara ku bandi, abantu bakavuga kuva mu gitondo, akaba ariwe ndirimbo igezweho. Abantu baravugwa se ko bavugwa, uravuga ukagerwa ku rwego nawe ubwawe izina ryawe bakubaza ngo witwa nde, ukabanza ukavuga nitwa nde, kubera gucanganyikirwa na stress. Ariko yewe urengana we, haleluya, yewe urengana we, komera. Yewe bacurira ingoni, komera. Yewe basuzuguye, yewe batesheje agaciro, yewe bandagaje, komera. Ntabwo Imana ijya yirengagiza akarengane umuntu warenganye. Dufite abantu bagiye bapfa kubera akarengane. Imana ikaguhorera mpaka umuntu akajya mu gitaka. Genda ubaze Mose umunsi umwe yambukije Abisiraheli inyanja itukura, ageze hakurya abantu bihakujujura. Ngo se buriya ngo yagiye gushaka uriya mugore w'umunyamahanga. Imana birabyumvisha, yavuga iti Mose wanshingiye ku kazi unkoreye, ntabwo abantu bakwiriye kukwiriza mu kanwa kabo. Kare uwitwa ninde nande mwe mwasomye barabembye Miriyamu nande. Harewe bajya hariya pembeni, bajya ahantu Imana babika ahantu, barabanza bumva ibyo ari byo. Ntabwo Imana ijya yirengagiza akantu kose kakubaho k'akarengane. Imana ntishobora kukwirengagiza. Hari bicumye imbere gatoya, Kora na Biramu na Datani birema inteko. Nzaza mbabwira ibya Kora na Biramu na Datani birema inteko, baravuga ati ariko se buriya Mose mubona ubundi yuzuye, ubundi buriya Mose mubona yego ni umunyamavuta turamwemera, ariko nanone ntabwo abantu bose bagakwiriye kumwumva kameme. Natwe dukwiriye kugira abacu, natwe tukagira genge, tukagira abantu, tukagira igikunde. Ubu hari abantu bababajwe nuko abantu bafite abandi. Umuntu akabazwa n'abantu wifitiye na network wifitiye y'abantu. Umuntu akavuga ati haradukiranye karabaye, agaca iburyo n'ibumoso kugira ngo amahirwe uyamburwe. Kora Biramu na Datani bitendeka aho ngaho, mbese ni nko kuvuga ngo baciyemo Abisiraheli bigira gutya. Mose Imana ibirebye iravuga iti sinshobora kwihangana. Ntabwo Imana ijya yihanganira akarengane. Imana yasamura ubutaka bubamirana n'abagore n'abana n'ababakomokaho basi. Sibwo nagukomera ata, ndimo ndagukomeza. Uburyo bwose ubayeho
Mana yo mu gihugu cy'amahoro. Ubu noneho dufite abantu bagiye bahuguzwa n'amasambu, iminani, amasambu, abantu bakaba imfubyi, imiryango ikarya abana basigaranye, ngo kubera ko badafite kivurira, badafite kirengera, badafite ubavugira, badafite ubitaho, badafite. Ariko ndi kukubwira ngo ntabwo Imana ijya yirengagiza akarengane. Umuntu warenganye ntabwo Imana ishobora gukora ikosa uko byagenda kose. Iriya ranja irakora, ica hariya ikazagucyura, ariko yaramaze kukumaramo ibirarane by'imibabaro. Ushobora kuba ugeze imyaka 80 uvuga uti se none se kuri kubivuga nkaba ngejeje iki gihe ntarabona imporera. Izaza no mu bana bawe, kuko ni Imana itanga umugisha. Ushobora kuba ufite imyaka 50 cyangwa se uvuga uti se none se ko kitirengagiza akarengane ko ndi ingumba kandi barandoze kubera ikitajya kumporera ngo nanjye mbyaye. Tegereza gatoya, hari Imana irwana kandi ikanesha. Ntabwo Imana yo twakurikiye ni Imana itajya yirengagiza akarengane. Mana yo mwijije bagirire neza, Yesu abarengere, Yesu abatabare. Yewe wicaye izi ngo nararenganijwe. Ubu dufite abagore b'indushyi muri iyi mihanda bagiye basohoka mu ngo zabo, umusore akagusaba akagukwasha. Karitsiye babizi ko mwakundanye, mwararimbanye muri korari, mwarazamukanye imisozi, mwarasenganye. Bana abantu ibintu bakora hano hanze murabizi. Akakubyaza rimwe kabiri gatatu uti toka, sinkuzi niyo ndayakoshomotse cyangwa se ndabona utakigezweho. Uwiteka we, sinzi uburyo warenganyemo, sinzi n'impamvu yatumye urengana, ariko ndikumva hari Imana ije guhorera abantu barenganye 2025. Ndikumva hari Imana ikangutse ku bantu, ndikumva hari Imana igarutse no ku bantu, hari Imana ije guhorera abantu barenganye. Umugabo neza umugabo agakorerwa inama, abagore bakamukubita ibyatsi, akagenda kamera rya akajunja makamera rya. Ntabwo Imana ijya yirengagiza akarengane, izaguhorera, izakugarukaho. Nimvuga ibi wakire ko Imana ihora, wakire ko Imana irenganura. Nimvuga ibi ubyumve mu mwuka. Navuze ngo nta Bibiliya mfashe, nta byanditswe ndi busome, ariko wumve ko Imana igorondora ibintu bikagarukaho byatangiriye. Dufite abantu bagiye babura imirimo bakora. Umuntu akakubwira ati ndakubaza, ese nta muntu uzi twarangira akazi? Ese nta muntu uzi twagirira gutya? Ese nta muntu uzi byagenda gutya? Ngo arahara ariko amugaye ibirenge. Basiba bamereye n'aba bantu mu mihanda aha hanze mu makaritsiye. Basiba niba twivanira nabo gusa, ntashaka kugutanga ubuhamya bwiza. Arasenga ariko mbona nta muntu w'umunyamasengesho mwatubonera wadufasha gusengera umurwayi. Hari hepfo hari umuntu ariko arasenga ariko mbona, hari hepfo hari umunyamasengesho ariko arasenga ariko mbona ntazi ibye. Wavuze ko hari umunyamasengesho, ibindi ukabyihorera. Ese nta bantu b'abarokore bakiriho b'inyangamugayo? Bose barashize. Ntabwo abarokore bashize nshuti, baracyahari b'inyangamugayo, turahari. Ndikumva Imana ije ku bantu, Imana ije guhorera abantu barenganye. Wakiriwe ubutumwa, mujye mwakira inkomezi. Turi mu minsi ducanganyikishije, turi mu minsi umuntu ashatse ikintu kimukomeza akakibura, turi mu minsi umuntu wese mbese ashatse ingingo yamurengera akayibura, turi mu minsi umuntu wese ahungabanye. Ariko ndi kukubwira iki? Komera, mu ijuru hari Imana yomora. Komera, mu ijuru hari Imana itirengagiza umuntu warenganye. Ayiwe, ushobora kuba wararwaye urushwima, ushobora kuba barakuroza amaguru akabyimba, ushobora kuba warahumye. Njyewe ni ariko se ko tuzababwira we, tuzabaho ubuhamya. Njye sinshaka kuza kwicara Imana itampaye icyo kuvuga. Dufite ukuntu abantu bitereka rwose, umuntu akagushetera amafaranga akajya aho baroga ngo baba bazi nyine bafite udufatika. Uduti ngo dukora neza. Ibintu bikakuniga, ibintu bikagufata, ibintu bikakujwigiriza, ndashimira Yesu ujye ubambehema ku buzima bwanjye. Ibyo byose bigaciye. Nta bitero bihambaye ngira, ariko mbonye abantu, kubera ko akazi dukora dusengeye abantu, mbonye abantu baragiriwe nabi n'abandi. Bakuziza iki se? Ngo nawe wubatse inzu nziza muri karitsiye, none sube mu kigonyi ko nyakatsi zacitse. Bakuziza iki se? Ngo nuko nawe byari byana bibyibushye, ngo ngabana be ngo biga mu bigo byiza, ngo afite umugore ufite ikibuno. None bigende bite? Mukuri kw'Imana. Niba uzi ko intambara urimo irimo akarengane warenganye, niba uzi ko urugamba uri kurwana rurimo ikintu cyitwa akarengane, uri kurwana intambara utazantu yaturutse utagizemo uruhare, hama hamwe data wa twese ajya arwana, hama hamwe Imana irahora, hama hamwe Yesu ntajya yirengagiza umuntu warenganye. Erega nawe yararenganye. Iyo usomye ibyanditswe birakubwira ngo kuko we ubwe yababajwe, data wa twese we abasha no gutabara
kuko we ubwe yahuye n'inzara abasha no kugaburira abashonje, kuko we ubwe yambaye ubusa abasha no kwambika abambaye ubusa, kuko we ubwe yateshejwe agaciro abasha no kugaha abakayigamana, kuko yababajwe. Yesu we, Imana ibahe umugisha, ndabakunda. Numvaga hari umuntu ndimo ndankuraja umwaka ugitangira ngo uhumure, hagara neza gusa Imana iziguhorere mu ntambara yose uri kurwana. We tuza, ongera ibihe by'amasengesho. Ndi kubabwira ikiza, ongera igihe cyo gusenga, wisobanukirwe gatatu, wiha agaciro nawe. Abarozi ntibakwicara ngo nawe wiyicareho, abantu ntibakumve ngo nawe we kwiyumva, iyumve wiryohere. Karanga utuvange duterere mu nda, ushyireho karutambuke, cyangwa se urya inyama n'ifiriti ushyireho icyo ushaka. Mujye mumenya kwiryohera mu buzima. Dufite iminsi itari myinshi inshuti zanjye, ubuzima mujye mububaho, mwumve muryohewe. Ugire igihe cyo gusenga, amasengesho yo kwiriza, ugire n'ikindi gihe cyo kwiyitaho. Uvuga uti ni kawunga mfite, reka nyiteke nyirye, uyirye umenye ngo nariye. Imana ibahe umugisha, Yesu abagirire neza. Numvaga ndi kubakomeza, numvaga ndi kubabwira ngo mukomere. Mu ijuru hari Imana itajya yirengagiza umuntu warenganye. Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Twatangiye dusenga, n'ubundi turaza kuza kubasengera, kuko ndi kumva hari abantu bari guca mu ntambara zikomeye. Ushobora kuba uryamye ku gatanda, mbonye abantu baha abandi amaside, umuntu akagenda akaryama neza bikamera nk'aho byarangiye. Hari n'abo dushyinguye kubera iminsi mibi nyine. Mbonye abantu baciye mu bintu bikomeye. My God, uretse Imana yonyine yo gutabara, kandi koko itaturengeye nta waturengera. Imana itabereye maso umudugudu, ababurinda babera maso ubusa. Yesu abaho umugisha. Reka dusenga n'Imana hamwe n'icyifuzo ufite, banze wizere ko mu ijuru hari Imana ishobora byose. Ariko ndi kumva uwo mpitseho cyane, uwo numva ndumwenyeho cyane, ni umuntu uri guca mu bintu birimo akarengane. Birashoboka ko benda kugutereza cyamunara, birashoboka ko mbese wahuye n'ibihombo bikomeye kandi ubitejwe. Birashoboka ko wagize umutima mwiza ariko abantu bakakubera babikomera. Mu ijuru hari Imana irengera. Mana Data, mu izina rya Yesu, nurengera ubwoko bwawe, nutabara umuntu wese wari udukurikiye afite intambara ari kurwana. Urwana izi ntambara zose, kandi nzi neza ko ari we nyir'ingabo zose, niwe urwana kandi ukanesha. Izina ryawe nihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma wari udukurikiye utarakora subscribe, bikore tujye tubana, kuko akindi kintu kindi nenda kubabwira uretse kubabwira ngo mu ijuru hari Imana. Aha niho hantu uzakura ihumure rihagije, kandi niho hantu utazigera wumva itiku. Mpora mbisengera, tuzaza kuhumva ngo bakana kabacyocyoye. Ubu dufite ababyeyi bazi kuvuga Imana, dufite abagabo bazi kuvuga Imana ahantu bakuye, baza bakicara hano bakavuga iby'Imana ukumva urahembutse. Rero mwibuka ko n'itorero rigenda gutaha. Yesu abagirire neza. Turabakunda mu izina rya Yesu kandi turabasengera. Amahoro y'Imana abane namwe. Shalom, shalom, shalom. Amen.